Legio mariya igitabo gisobanura rejiyo ya mariya umutwe wa mirongo ine ni muje mwisi yose mwamamaze inkuru nziza mu biremwa byose ya mutagatifu mari ku mutwe wa 16 na gatandatu murongo wa 15. na gatanu ukomeza ukaristiya ntagatifu ifasha abantu kuyoboka imana niba mara kwemera ukarisiya bazasobanukirwa na byinshi ibyadutandukanye agabishire maze ubwenge bwabo n’umutima wabo byegukira imana niba mara kuva mu mwijima imitima yabo izuzura ibyishimo maze usanga buri muntu agira ati icyonzi ni kimwe nuko nari impumyi none nk'abambona nkivanjirira mutagatifu yohani umutwe wa makumyabiri n'icyenda umutwe wa cyenda umurongo wa makumyabiri na gatanu umugabo ikazi w'isakaramenu ritagatifu n'ibikiramariya kuko ari wumugaba w'inema zose niwe itanga imigambi nyayo duhanwa n'ukaristiya kuko iryo sakaramenu ritambutse uburyo bwose butugeza mu buzima bw'iteka niyo ngaboriruta izindi yezu yaturonkeye ku musaraba bikiramariya niwe mutumenyesha kandi akamudukundisha mu karistiya niwoha mahanga yose kumenya ukaristiya kandi agatuma akirizaziyongera Zika guira mubatara ameni Vichira Maria, ti inda wa haka njibijixa atari muka ristia. Ate guri miti Maya wa habga yezu. Ahaba Cristo mgete kumva misa. Nogu shengere kenchi Maria, niwi muga bawine karistia zoze Iziduha ristia. Izi duha moi de notre dame du tres sant sacrement imbaganyamwinshi itemera ikibazo giteye ubwoba urebye intera cyafashe n'icyo abantu batagira idini mu bice byinshi harimo imirenge yitwa gatolika ariko yiberaho itazi icyitwa amasakaramentu icyitwa misa cyangwa badahisengesha umwanya icyo kibazo cyagenzuwe mu mudugudu umwe umudugudu umwe muri utuwe n'abantu ibihumbi makumyabiri basanga bagatorekanya kuri bitari ku izina mirongo irindwi na batanu gusa mu wundi mudugudu ku bantu ibihumbi mirongo itatu basanze magana ane gusa bumva misa mu wa gatatu ku bantu ibihumbi magana cyenda babonye ibihumbi magana ane batara batarengaho n'umwe birababaje rero kenshi na kenshi tureka icyo cyago cyo kubura ukwemera kiyongera mu bantu nta nkomyi ku buryo usanga nta n'umwe ugerageza uko ashoboye ngo abe yiyayi yagihagarika cyangwa yagishakira umuti ndetse usanga bamwe bagira ngo uwaramuka yiyemeje kukirwanya bayikoze ubusa kandi nyiri uku byiyemeza ashobora wenda kwishyira mu makuba igitangaza ni uko bavuga ibyo usanga bibwira ko abo butumwa baje kutwigisha ingoma y'imana aricyo baremewe ko nta kindi bashobora bashoboraga gukora babona rero ko abo bantu ahari ari bo bagomba kugera ku mpera z'isi yose bemera amakuba yose bazahagirira ndetse n'urupfu ikiba baje kurushaho n'uko aho hantu usanga n'abasasaruduti badashobora kubavana muri iyo sayo imwe mu ngaruka mbi z'icyo cyorezo ni uko abaguye muri uwo mutego batera umugongo abasasaruduti ari bo ba roho zabo ngaho rero aho regio yakwerekana akamaro kayo koko icyo gihe umuregiye aba ari mu mwanya w'umusasaduti agakora umurimo yakagombye kuhakora kandi rero ibyo bifite n'inzira kuko abaregiye ari abaturage mu bandi uburyo abahakanye batashobora no kubaheza mu mibereho yabo bakaba batashobora no kubarwanya no kubabeshya nk'uko babigirira abasasarodoti n'abihayimana batazi neza imigirire n'imibereho yabo nicyo umuntu yagurana ubugingo bwe ivanjiriya mutagatifu marike umutwe wa munani umurongo wa mirongo itatu na karindwi wakoresha imbaraga zingana ikingukizeruho ya mugenzi wawe nubwo ukora uko ushoboye kose ndetse byawe bibaye ngombwa ukemera ku mupira abo bantu bose bahakanye tugomba kubigisha ivangira nk’uko mbese bimeze kubibemera kuva iwabo bakajya mu mahanga yakure ko haba inkuru nziza si ukuvuga ko ariko tugomba kugenda nk'impumyi ngo twice amatwi ku bivugwa hirya no hino bati byose nta kamaro cyangwa se bati hariya nshobora kuhagirira ibyago ashwida ibyo byose bishobora kugirira abareje akamaro kanini bibaha intwaro za roho ndetse n’izumubiri bashobora kwitwaza kuri urwo rugamba bikaba byabafasha gutsinda ahubwo ibyo byose bigomba kudutera inkunga ho kugira ngo tubyumvire kuduca intege tugomba kugira ukwemera gukomeye gutuma twihanganira ibyaha by'abantu bitagira umubare ukwemera kumeze nk'ukwa mutagatifu inyasi wari yorororawagira agati ubu nizeye imana ku buryo nshobora kwiroha mu nyanja mu bwato butagira ingashya nyamara mwumve neza si ukuvuga ko abarejeyo bazaba bahagurukijwe no kujya guhorwa imana ahubwo ni ukujya kwirwanira ishyaka roho nyinshi niwo zitezeho umukiro